DJ Khaled yahurije abahanzi hamwe barimo Antonia Milton, Scarface, John Legend, Jada Kiss, Meek Mill, Akon, bityo bakora indirimbo yitwa Never Surrender cyangwa Ntuzigere Uva ku Bintu. Muri aka kanya ngiye kukubwira ubutumwa bukubiye mu iyo ndirimbo. Amagambo atangiza indirimbo aririmbwa na DJ Khaled ndetse na Antonia Milton. Itangira gutya: ntuzigere utuma abagukikije baba benshi cyane. Igitero cya mbere kiririmbwa na Scarface: ntuzizere n'umwe, ntuzagiye n'umugirira icyizere, uhore uryamiye amajanja kubera abagukikije, abo mujyana guhiga bose ntukabizere, kuko ndakubwira ko ubona ugusekera wese siko ari inshuti yawe, kuko inshuti zawe za nyazo zimwe barazishyinguye izindi ziri muri gereza, kuko nuguma witeza bubaswa umunsi umwe ndakubwira ko nawe bazakugwaho, kuko icyizere wabahaye baze nijoro bakwinjirire bafite imbunda bityo bashyire ku mutwe wawe, kuko uyu nguyu wizera yasize inshuti y'amagara kubera amafaranga make, kuko ndakwizeza ko umunsi yakugambaniye nawe uzamera nk'ubonye umuzimu. Bityo abapolisi bazane ku nzu yawe bavuga ko bafite uwo bakeka. Inyikirizo iririmbwa na John Legend: jya wibuka ko igihe wari ubakeneye cyane nta n'umwe wabonye iruhande rwawe, ahubwo wisanze ufungiye ahantu ukonje wenyine, bityo rero ntuzabizeye. Igitero cya kabiri kiririmbwa na Jada Kiss: ndakubwira ko umubabaro wo ntacyo wawugereranya nawe, kuko uriya mutipe wizeye yakugambaniye bityo agasimbuka n'urukuta n'umugihe yagendeye, kuko uwo wakwizeye cyane bamaze no kumwica. Nkubwira ajya wita ku muryango mbere y'ibindi byose, kuko kwizera aba bantu bisaba nk'uri gukina umukino wa politiki. Nkaba nakubwira ko kugambanirwa n'uwo wari wizeye ari ibintu bibabaza cyane mu buzima, kandi isi y'iki gihe yuzuyemo indyarya gusa utibagiwe n'abagira irondaruhu. Gusa nkwibutse mwana, uyu nguyu yari umuniga wawe, ariko kubera inda nini uramugambanira, bityo utuma bakurura imbarutso baramurasa. Nawe njye batabashije kurasa nisanze imbere y'abacamanza, waramfashe amajwi ndetse ufite n'amavideo. Nubwo wakoze ibyo, ariko ibintu byose ntibigenda uko wabiteguye, kubera ko iyo utawe muri yombi nibwo umenya inshuti zawe za nyazo. Ariko twebwe n'ubundi twari tubimenyereye kujya mu buroko, bityo dutanga ubutumwa tubuha abasigaye hanze, bityo nabo bakwitaho baraguhiga, kuko bavuga ko umuvumo ari mushiki w'ubuzima. Inyikirizo iririmbwa na Antonia Milton ndetse na Meek Mill: ibyo ubona ni inkuru y'ubuzima bwanjye, ibyo wumva ni inkuru y'umubabaro wanjye, kuko mu marira yanjye ashoka harimo inkuru kubw'ubuzima, kuko ndakubwira ko mfite inkuru y'ubuzima bwanjye. Igitero cya gatatu kiririmbwa na Meek Mill: Mana yanjye ndagusaba umbabarire kubw'ibyaha byanjye, kuko navuye mu rugo ngiye guhiga ndi kugira ngo ndebe ko nabona amafaranga, kuko sinagiye ndi gushaka inshuti, kuko ndabizi bose izi ndyarya tuba turi kumwe. Kuko mperuka inshuti yanjye yavuze ko bari bagiye mu gakino, bityo bahita bafatwa, kuko twahujwe tugiye guhiga amafaranga, ariko nta n'ubwo nifuzaga no kumusuhuza, kubera ko nta byishimo biheruka ku isura yanjye kuva nyiri umwana. Inyikirizo isoza iyi ndirimbo iririmbwa na Akon ndetse na John Legend: ubu ndakubwira umubabaro wanjye utigeze umenya, kubera ko intsinzi umbonana nakubwira ko nayivunikiye, ariko ni inkuru y'ubuzima bwanjye itarigeze imenyekana, kuko umuryango wanjye waranereranye, bityo nisanga njyenyine mpanganye n'abanzi banyikije. Niyo mpamvu nakubwira ko nta n'umwe njya nizera.
kabari niyo mpamvu mvuga nashidikanya ko ntuzigera ubona uwo munsi kumfa kwizera uwo mbonye. Ariko ntuzigere uzamura amaboko wemere gutsinzwe. Ibi ni bumwe bukubiye mu ndirimbo y'umuhanzi DJ Khaled, aho yahurije abahanzi benshi bityo bakoranye indirimbo yitwa Never Surrender. Wakoze kubana nanjye, so kan like na subscribe, igitekerezo cyangwa inyunganizi ihonye cyangwa muri comment, turi kuzigira ibihe byiza.